Ese ashimwe nshuti bakundwa bakunzi b'umusaraba mbese mwaramutse neza reka niringire yuko muramutse neza natwe aho turi kubona turamutse neza abandi reka mbabaza ati mbese mwiriwe neza abandi mbabwire ngo ijoro rihire bitewe n'ibyerekezo tugiye turimo ubuntu bw'umwami wacu Yesu bubane namwe rero iki gitondo nanone turanezerewe tunezerewe Imana cyane kubera ko yongeye kudufasha no kutugirira neza izina ryayo nirihabwe icyubahiro reka nakire abavandimwe bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nakire abavandimwe bari mu mugabane w'Uburayi nakire abavandimwe bari muri Aziya ho ndatekereza ko ntabo ari kugaragara noneho nakire abavandimwe bari hirya no hino mu mugabane wa Afurika noneho mwese mbabwire ngo ikaze mwiyumve yuko mwageze imbere y'umwami wacu Yesu Kristo kandi imbere ya Yesu hari amahoro hari umutekano hari umunezero ikaze imbere ya Yesu Kristo rero twakiriye abashyitsi dufite hano muri iyi nkambi ya Gatuza tumazemo ahayigayiga ukwezi kose mwabashyitsi mwe ni ukuri mwahisemo neza nubwo muhisemo urugamba rukomeye cyane urugamba uhitamo icyerekezo ugahita ugira urwangano n'abantu rumeze nk'urw'abagabana isambu rumeze nk'urwe inkoko n'agaca ariko muhisemo neza kuko nyiri uru rugamba yaratsinze uzahita ubibona mu muryango wawe uzahita ubibona mu bo mwasangiraga mu kabari uzahita ubibona mu bo mwagiranaga gakungu kwakira Yesu ni byiza ariko bibamo n'urugamba andi mahirwe mugize nuko mwebwe muje urugamba rurangiye nubwo iyo rugiye kurangira rubanza gushyuha ariko ahantu muje ni heza kuko mugiye guhita muhamya duhita dutaha duhita duhembwa ubwo rero ntabwo twababwira ngo muje mu munezero gusa hari umubatizo tugiye kubanza kubatizwa nabyo ni ngombwa ko mubimenya hari umubabaro tugiye kunyuramo ukomeye cyane ariko ntabwo ugereranije n'ubugingo buhoraho ntabwo umubabaro ukomeye kuko nitugera mu ijuru hari ingingo y'ijana na makumyabiri na gatatu yo mu byaduka ivuga ngo hakwiye mu mutwe wacu kugumamo bugufi bw'igihe ariko ngo ubwo tuzaba duhagaze ku nyanja y'ibirahure dufite inanga za zahabu turi mu kwaguka kw'iteka ryose atari ukuvuga ngo mu kanya turataha cyangwa ngo imvura iragwa turi mu kwaguka kw'iteka ryose turi gucuranga inanga nibwo tuzabona ko igihe cyo kugeragezwa cyari kigufi cyane kubyumva iyo ngingo ukuntu ivuga uramutse uhahagaze ukabona Simeon urimo ukabona Habyarimana urimo ukabona David urimo Sekidamage ukumva urahamagawe Manzi ja dukumva urahamagawe the final bakaguhamagara Kerere bakaguhamagara ukaba uhagaze muri ba Ruteri uhagararanye hamwe na ba Mireri uhagararanye hamwe na ba Pawulo uhagararanye hamwe n'umwami Yesu bavuga ati muzamure indirimbo hakurya the final war naba ari uzamura hakurya bati wahakora Imana ni muzamure mwegeranye na ba Pawulo ati mwe muraririmba baze turi kuri uko kwaguka kw'iteka ryose nibwo tuzabona ko igihe cyo ariko iyo ngingo wayisoma di kuko iyo ngingo ndayikunda cyane ni ijana ingingo mu byaduka byo mu minsi y'imeruka ni ingingo ibyaduka byo mu minsi y'imeruka ni ingingo y'ijana na makumyabiri na gatatu kugira ngo ibi bintu turusheho kubibakundisha neza kugira ngo noneho hari icyo bita kurwana umuhenerezo kugira ngo tuzarwane tuzi n'ibintu turi kurwanira noneho nitujya tuvuga ngo ibintu ni bibiri ni ukugwa ku rugamba cyangwa kurutsinda mujye mumenya icyo tuba tubabwiye kuko ibi bintu turamutse tumenye agaciro kabyo twabirwanira ndetse tukabiharanira cyane
kanyiba sharinge murebe kadusome ingingo y'ijana na makumyabiri na gatatu ndahageze iravuga ngo ni iyi ngiyi sinzi nimba muri kuhabona namwe abari kuri platform nimumbwire ko muhareba turi kuhabona okay ahantu ntabwo muhareba ahana okay dusome rero haranditse ngo igihe ni kigufi kirihutirwa icyama ngo haba ku manywa cyangwa nijoro imana ye kugira akaruhuko ihe abanenganenzi n'abasimbirimo mu byayo no mu murimo wayo iherezo riri bugufi iki nicyo yesu yifuza ko gihora mu ntekerezo zacu umva icyifuzo cya yesu ubugufi bw'igihe kumva ikintu Yesu ashaka ko kiguma mu bwenge bwacu ubugufi bw'igihe kandi yanabyandikiye n'itorero rya Philadelphia aravuga ngo no mu gice cya mbere cy'ibyahishuwe ngo andika kuko igihe ari kigufi nuko ingingo ikurikiyeho nashaka cyane avuga ngo ubwo tuzaba ahangaha murahabona ubwo tuzaba duhagararanye n'abacunguwe ku nyanja y'ibirahure dufite inanga za zahabu ubwo shyira mu izina ryawe n'amakamba y'icyubahiro turi imbere yo kwaguka kw'iteka ryose atari ukuvuga ngo aradutindiye nibwo tuzamenya neza ko igihe cyo gutegereza no kugeragezwa cyari kigufi uramutse ubonye uriyo hashyira izina ryawe nibwo tuzamenya yuko igihe cyo gutegereza no kugeragezwa cyari kigufi mbese hari umuntu wibuka aho twakungikiye nimugoroba amagambo twari turimo tuganira nimugoroba twaganiriye ariko hari uwibuka amagambo twari turimo tuganira inzoga ya satani mu bikombe by'imana ariko se mwasanze koko inzoga ya satani irimo iranyobwa kandi abantu bari kuyinywera mu bikombe by'imana ibyo ni ukuri rwose twasubikiye aha hantu tubanze dusoze icyo cyigisho kuko network zaje kutujyana zitujyana tutaragisoza noneho reka nse nk'ukigarukaho gatoya kugira ngo dusingire ikindi ariko icya mbere ntagishojeje twari turimo dusoma aya magambo muri iki gitabo cyitwa kwitegura igihe cy'imperuka iki cyigisho nyabuneka abazakibona muzagishake kwitegura igihe cy'imperuka ni icyigisho cya 2018 ariko kirakomeye cyane kuko kirimo ibintu biteye ubwoba ku cyigisho cyitwa ngo Babuloni atari Babuloni yoroshye ahubwo Babuloni ikomeye handitswe ngo ubwami bw'iBabuloni nabwo ni page 103 ubwami bw'iBabuloni nabwo bwirasa imirimo y'amaboko y'abantu Nebukadinezari yari irasa ati ngiyi Babuloni ikomeye niyubakiye Daniyeli igice cya 4 umurongo wa 30 nyuma yaho umwami Belushazari azana ibikombe by'izahabu twabonye ibyo bikombe by'izahabu Belushazari yazanye aho byari byakomotse ni abayuda bari barajyanwe ari imbohe ariko bagiye kunyagwa uyu wagiye kubanyaga Nebukadinezari nta kindi yajyanye keretse ibi bikombe arangije abizana mu rusengero abizana iBabuloni arangije ategeka yuko uyu Belushazari ategeka yuko babinywesha noneho rero byavuye mu rusengero rwubatswe na Salomo mu birori
babinywesha vino bahimbaza ibigirwamana by'izahabu n'iby'ifeza n'iby'imiringa n'iby'ibyuma n'iby'ibiti n'iby'amabuye. Daniyeli igice cya gatanu umurongo wa gatatu n'uwa kane. Zirikana ko ibikombe byera ni ibikombe bimeze bite? Ibikombe byera byo mu rusengero rw'Imana byujujwemo vino ikaze yangije imyanya yumva y'imibiri y'abayinyoyeho bose. Harya aba bantu banyoye kuri iyi vino ya Satani ariko bari kunywesha ibikombe byera, wamubwira ngo ibyahishuwe igice cya cumi na kane umurongo wa cyenda havuga ngo iki? Uyu muntu yanywe ari kugenda yinera, ari kugenda yinyarira, ari kugenda mu nzira, wamubaza ngo harya ibyahishuwe cumi na gatatu havuga ngo iki? Buriya nubwo ababwiriza tuba tunabwiriza ariko tuba dukwiriye kumenya n'igihe turi kubwirizamo n'abantu tunabwira abo ari bo, kuko umuntu wese wasomye kuri iyi nzoga yaragiye ahita adandabirana, nuko icyabaviriyemo ibi bintu buretse ucyumbe. Zirikana yuko ibikombe byera byo mu rusengero rw'Imana byujujwemo vino ikaze yangije imyanya yumva y'imibiri y'abayinyoyeho bose. Bose upfa kuba wasomyeho nk'ingaruka zabyo. Tugeze mu ngaruka, benshi mu bari muwo murwa bararimbutse umaze gufatwa n'abanzi bawo. Ibigaragara nk'ukuri bibasha kudushuka byiyoberanyije, nyamara ari nka vino yicaye ababuloni. Ibigaragara nk'ukuri ni ibiki? Reba amigisho y'abadivanisti nawe undebere, uri kubona hari horogo y'abadive ariko mu imbere handitsemo microchip. Undebera amigisho y'abadive rogo hariho abadive, itorero ry'Imana ni ibikombe by'Imana, ariko wajya kureba mo imbere ugasanga twebwe abisilamu n'abayahudi ndetse n'ababudiste n'abaryangombe bose twebwe twizera Imana imwe, nta muyuda nta mugiriki. Kunyumvira? Nuko ukabona igitabo n'icy'abadivantiste n'ububyutse bw'iminsi irindwi mu cyumba cyo hejuru, ariko bari gusaba imbaraga ngo twebwe n'abatinganyi turi umwe rwose. Abona ari abantu b'Imana, niko Imana yabaremye kandi nabo bakeneye urukundo. Nyamara inyuma uri kureba igitabo ukabona n'itorero ry'Imana, ariko wasoma mw'imbere wasomaho ugahita ugira ute? Ugahita udandabirana. Nk'ingaruka z'uwasomyeho wese, nubwo ari icyumweru mu bubyutse mu cyumba cyo hejuru, ariko uwayizeho wese upfa kuba warasomyeho. Nta wabajije ikibazo ngo ntabwo twumvise neza, nta wavuze ngo ni gute duhuje imigambi n'abayisilamu, nta wabajije ngo ni gute akakuma kitwa biochip. Bose nk'ingaruka nta wabajije, abo bose bagomba kugerwaho n'ingaruka zingana iki? Zimwe. Kumva ukuntu ababwiriza twagowe, ngaho ubwiriza aba bantu usengera aba bantu badandabiranye gutya. Wumvise inzoga ya Satani mu bikombe by'Imana? Hari umuntu se mwumvise wabajije ikibazo ngo aho ngaho kuri biochip? Ntabwo mwumvise neza. Ariko umuntu yinereye, umuntu yinyariye kubera inzoga yanyoye, urufuzi ruri kuza, nawe ugiye kumubaza ngo aho ngaho mu byahishuwe ngo turi kubona mwarayobye? Ni ukuvuga ngo turi gukata umuntu wese akatukwe n'undi akatukwe. Ubwo rero cungana n'ubugingo bwawe, n'udacungana n'ubugingo bwawe. Kazi yako si kazi yangu, kazi yangu ni kukubiri njyewe, ni ukukubwira noneho nakubwira ko aho ugomba kwihisha, nkakubwira n'akaga kagutegereje, narangiza nkagusiga hagati y'umurwayi na muganga, nkabasiga wananira muganga akaguha transiferi bakunanirwa bakakubwira bati uyu munyabyaha we aranangiye, nuko mu ijuru igitabo kigafatwa bakavuga ngo uyu yarananiranye. Ibigaragara nk'ukuri ni ibingibi. Ibi bitabo muri kubona bibasha kudushuka byiyoberanije, nyamara ari nka vino yicaye ababuloni. Kuramya kw'ikinyoma bararamya nabo n'ibitekerezo bipfuye. Ibi ni ibitekerezo n'ibizima, nizo ntwaro za Satani akoresha ku ngoma ye. Wabyumvise cyigisho? Noneho naraye ntashojeje, ahangaha ndumva ariho naringeze, nkaba ndagishojeje. Imana ihabwa icyubahiro. Muri iki gitondo rero reka tuganire amagambo avuga ngo umwijima uduhishe inzira. Ngo ni umwijima ugize utera? Umwijima uduhishe inzira. Mbese birashoboka ko umwijima ushobora kuduhisha inzira? Ariko se muri mwebwe hari umuntu wari wagenda mu mwijima? Kera twebwe ababyirukiye mu giturage hari icyo twitaga ikimuri. Ababyeyi iyo bajyaga kubaka inzu, abantu ba kera yubakaga inzu nini imwe yitwa mugongo cyangwa se harya paramane, akayubaka hakurya ariko hagati yayo n'ibikoni agashyiramo metero nyinshi cyane
kuburyo twabaga turi kota tuvuze imyirongi turi mu gitaramo ariko noneho igihe igitaramo cyaba kimaze gucutsa kugira ngo wambukiranye tugiye kuryama uve mu gikoni ujya hakurya kubera yuko intamuriro wabaga uhari bigasaba twafataga ikitwa ishinge tugacana ukagenda uzunguza ubwira abari kwambukiranya bataje mu gitaramo bagaruka mu gikoni ugenda uvuga ngo uramenye niduhure waba udafite icyo kimuri ukajya kumva ukumva umukubise umutwe cyangwa ukumva umuntu agonze igikuta ukumva ahise agonga ukumva abantu bari kugenda ariko bagenda bakubitana imitwe kubera umwijima utagaragazaga inzira neza none natwe turagira ngo tugaragaze tuganire ku magambo avuga ngo mbese ku mwijima uduhishe inzira sinzi nimba iyo nsanganyamatsiko yacu yaba iri kumvikana umwijima ugize ute umwijima uduhishe inzira turatangirira amagambo yacu mu gitabo cyitwa inyandiko z'ibanze mbere y'uko ntangira ariko ndashaka ko mumbwira nimba amajwi arimo arabageraho neza kuko muzi ko twaraye tugize ibibazo na device yanjye ntabwo yizewe neza nituba amajwi ari kubageraho neza nimumenyeshe abantu babandi bari mu bihugu bya kure nka babiri nibatumenyeshe ko amajwi ari kubageraho neza okay murakoze cyane imana iduhana umugisha no kuri screen murimo murabona neza ibyo ndi kubasharinga yego turi kureba okay ahantu wahasoma nimba uri kureba aho select my writing ze aha hari ye okay urakoze cyane nabyumvise ubwo akoze urakoze iki gice cyitwa ishungura ni mu nyandiko z'ibanze ni kuri page ya 219 mu gitabo gitukura abafite icyahadi abandi badafite icyahadi ubwo reka tujyane ahangaha nuko iyerekwa ririmo riravuga riti nabonye bamwe bafite ukwizera gushikamye kandi bataka baniha binginga imana mu maso habo hasaga n'ahatenebutse kandi hagaragara agahinda gakomeye katurukaga ku ntambara bari bafite mu mitima intambara ngo yari iri hehe mu mitima mu maso habo harangwaga gushikama no kumaramaza kandi bitonyanga binini by'ibyuya byatembaga biva mu ruhanga rwabo noneho mu maso habo harabagiranaga ibimenyetso byerekana ko bemewe n'Imana amena maze noneho yandoro irimo kumaramaza no gushikama ikongera kubagaragaraho abadayimoni barabazengurutse umva kandi abadayimoni babazengurutse babigenza bate babagotesha umwijima kugira ngo bababuze kureba Yesu maze amaso bayahange umwijima wari ubagose bityo bitume bareka kwiringira Imana kandi bayivovotere ngo amaso bayahange umwijima wari ugize ute ariko umwijima uratugose ndaje tubyinjiremo hariya umutekano wabo rukumbi wari ushingiye ku gukomeza gutumbira mu ijuru abamarayika b'Imana bahawe inshingano zo kwita ku bwoko bwayo uwakwereka miliyoni z'abamarayika zidukikije kandi ubwo umwuka uhumanya uturutse ku badayimoni watumurirwaga kuri abo bari batumbiriye mu ijuru abamarayika b'Imana nabo bakomezaga kuzunguriza amababa yabo hejuru yabo yabo bantu kugira ngo birukane wa mwijima wicura burindi turi kuganira amagambo avuga ngo umwijima uduhisha inzira ubwo babandi basengaga bakomezaga gutakamba babikuye ku mutima inshuro nyinshi imirasire y'umucyo uturutse kuri Yesu warabamurikiraga kugira ngo ukomeze imitima yabo kandi umurikire mu maso habo nabonye ko hari bamwe batigeze bagira uruhare muri uyu murimo wo kurira no gutakamba umva iby'aba bantu ndabahayira yitinga na burebe nabonye ko hari bamwe batigeze bagira uruhare muri uyu murimo wo kurira gutera kurira no gutakamba ni ibintu bingahe aba nabarababonye mwiyerekwa kandi ababonye nabo bari mwitsinda nabonye ko hari bamwe batigeze bagira uruhare muri uyu murimo wo kurira no gutakamba bari bigize ba nibindeba kandi ntacyo bitayeho ntibakumiraga umwijima wari ubagose maze noneho ubabudikaho umeze nk'igicu cya rukokoma abamarayika b'Imana bavuye aho abo bantu bari bari bajya kwifashiriza ba bandi bari bamaramaje basenga nabonye abamarayika b'Imana bihutira kujya gufasha abarwanishaga imbaraga zabo zose bakirana n'abamarayika kandi bagerageza kwirwanaho batabaza Imana bafite kwihangana ariko
abamarayika b'Imana basize abataragize icyo bitaho bakora na gito ngo birwaneho, basize abataragize icyo bakora na gito ngo birwaneho, maze sinongera kubabona, abishungurarira banaze. Urababona aba basigaye byarangiye, wowe uri gusinzira ujye kuryama, abari gusinzira mujye kuryama, ubu byakomeye, ubu byakomeye. Nabajije ubusobanuro bw'ishungura nari nabonye, harimo n'abari bari gusinzira mu ishungura, ariko abantu barasinzira bagasinzira no mu karengane mu ishungura, ikubwira ngo ishungura ryakataje ugasinzira. Hari abantu ari n'abayiti yabuze mu ishungura, arababura batagira icyo bakora ngo bakumire umwijima wari ubagose, ntibagize uruhare muri uyu murimo wo kurira no gutakamba. Nabajije ubusobanuro bw'ishungura nari nabonye, havuga ati biriya bintu nabonye ni ibiki? Ko mbonye abantu bava mu nzira y'Imana bameze nk'uburo buhuye, ko mbonye mu gitabo cy'ibyaduka byo ngo nabonye bava mu nzira y'Imana bameze nk'ibibabi byo ku mpeshyi. Ndabaza ni ubusobanuro bw'ishungura ni bwoko ki? Nabajije ubusobanuro bw'ishungura nari nabonye, maze nerekwa ko ryatewe n'ubuhamya budakebakeba buturutse ku nama umuhamya nyakuri yahaye Abanyarahodokiya. Ubu buhamya buzagira icyo buhindura ku mutima w'uzabwakira, amen, kandi buzamutera kwerereza ukuri no kugushyira ku mugaragaro. Bamwe ntibazatanga ubu buhamya bwahuranije, bazahagurukira kuburwanya, kandi iki nicyo kizateza ishungura mu bwoko bw'Imana. Umvise ubuhamya icyo bugiye kudukorera? Nabonye ko ubuhamya bw'ubuhamya nyakuri bwumviwe igice, ubuhamya bukomeye cyane, amaherezo y'itorero ashingiyeho bwahawe agaciro gake, niba butarirengagijwe bwose uko bwakabaye, ubu buhamya bugomba gutera kwihana kwimbitse. Abazabwakira bose bataryarya bazabwumvira kandi buzabatunganya, amen. Aya magambo arakomeye cyane. Byumvikane ko iyi nama y'umugabo wo guhamya ishunguye abantu bakava mu nzira nk'uburo buhuye, iyi nama ivuga ngo iki? Ibyanditswe igice cya gatatu umurongo wa 18, ikigoroba iyi nama y'umugabo wo guhamya turaza kuyitsimbararaho cyane, sibyo? Nimba ari irakuramo abantu benshi, nimba ari imaze iminsi ikuyemo abantu, nimba ari ikomeje kubakuramo, nimba bamwe barayakiriye igice, nimba hari abo ubaza ubuhamya bakadedemanga, nimba hari umuntu ubwira ati mbwira icyo Imana yakoreye umutima wawe, ukumva aravuze ngo mu gihe cya Covid reka mbibabwire, umudamu yanzaniraga ibiryo hejuru mu idari, hari igihe abaturage banyirutseho, abasirikare banyirukaho n'imbunda, ngiye kubona amanani nsimbukira munsi y'umukingo, Imana yanabaye mu buryo bw'igitangaza, amen. Kumva uwo muntu nibwo buhamya akubwiye. Uranyumvira ubwo buhamya? Ubu ni ubuhamya bw'umugabo wo guhamya. Kumva ati banyirukanye ku kazi, ibintu byose barabihagarika, wo, nkumvise ubuhamya bwako bw'Imana. Abadasobanukiwe ibyo ari byo nabo barangiza ukumva baravuze ngo amen. Njyewe ubwo buhamya ntabwo nabuhamena. Ubuhamya bw'umugabo wo guhamya ni ubuhamya bw'uko wahumutse, ubuhamya bw'icyo Yesu yakoreye umutima wawe, ubuhamya bw'uko yakwambitse imyambaro yera, ubuhamya bw'uko wakiriye izahabu ariyo rukundo. Ubwo ni bwo buhamya bw'umugabo wo guhamya. Umwijima uduhishe iki? Umwijima uduhishe inzira. Mureke dutangire twicishije bugufi, dupfukame, dusenge. Ndasaba kugira ngo duce bugufi, ubundi dupfukame, dusenge. Nubwo dusanzwe duciye bugufi, kwicisha bugufi ntabwo ari igitangaza, ahubwo dusanzwe duciye bugufi. Ubwo rero nimureke ahubwo dupfukame uko turi, guca bugufi by'icyubahiro n'ubundi ni icy'Imana. Dupfukame ubundi dusenge. Uhoraho uwera Mana ikomeye, turagushimye cyane nanone muri iki gitondo, tugushimiye kutugiriye neza, tukaba tugarutse imbere y'amagambo y'ubugingo uhabwa icyubahiro. Amen. Uturinde kunyagirwa aho abandi baronkeye, uturinde guhombera aho abandi bungukiye. Iri jambo ryawe rifite imbaraga zo guhindura ibyananiranye, turagusabye kugira ngo wugurure imitima yacu kandi uduhe kuryakirana imitima yizera, kugira ngo rihindure imico, riconge ingeso, ab'isi bamenye yuko twabanye na Yesu. Tubigusabye mu izina rya Yesu, amen. Umwijima uduhishe inzira, umwijima uduhishe inzira.
Okay, umwijima uduhishe inzira. Umwijima mbese reka turebe umwijima uduhisha inzira gute? Mbese kubera iki iyi nsanganyamatsiko igarutse ivuga ngo umwijima uduhisha inzira? Ndi kugira ngo tujye mu itangira ubundi tubanze tumenye umwijima waremwe ryari? Ese umwijima uhunga ryari? Mbese noneho kubera iki uduhisha inzira? Mbese igihe cy'umwijima gisobanuye iki ku isi? Ni ukubera iki inyamaswa yifuza guheza abantu mu mwijima? Babuloni ni uguheza abantu mu mwijima, kubwira abantu ngo batinganye n'abana b'Imana nk'abandi, ikabigeza no mu badive. Iyo tuvuze abadive, impamvu tuvuga abadive, njye ndi umudivanisti wavukiye mu itorero ry'abadivanisti. Uyu munsi ndi umudivanisti w'umunsi wa karindwi. Imyaka yose nabaye ku isi nayimaze ndi umudivanisti w'umunsi wa karindwi. Kandi reka mbabwire, itorero ry'abadivanisti ni itorero ry'Imana rwose. Ariko iri torero Satani yarigabyeho igitero, ariko byari byanditswe mu mugabane w'ishungura mu gitabo cyitwa Umwiteguro w'imvura y'itumba, ngo ni iby'ukuri ko itorero ry'abadivantiste ari Laodikiya koko, ariko benshi muri bo bazashungurwa maze bajugunywe hanze. Ese ubwo bajugunywe hanze ni bande? Nabagiye bakurikiye umwana w'intama aho ajya hose? Abashunguwe, abarisohotsemo, abemera ubutinganyi nibo baririmo, abemera biochip ubwo nibo basigaye mu itorero ry'Imana. Ibyo ngibyo ntacyo nabivugaho, ariko hari ijambo abafaransa bavuga ngo la patience et la longueur d'état, cyangwa se ikigaragaza ko umuntu yihanganye n'uko agera ku burebure bw'igihe. Ubwo igihe rero ni umucamanza mwiza, gusa njyewe ntabwo nigeze mpagarika kuba umudivantiste n'umunsi wa rimwe. Iyo mvuze abadivantiste rero mba ndi kuvuga itorero mvukiramo, itorero ry'Imana. Ese abemera iby'uko icyorezo cya COVID ntaho gihurira? Nibyahanuwe kandi Yesu ubwe waremye isi yaravuze ko hazabaho ibyorezo. Abo nibo bari mu itorero ry'Imana. Iri torero rero abaririmo abo ngabo Yesu agiye kuza kubajyana, kandi biraza kugaragara neza mu mwaka uri imbere. Umwaka uri imbere nzi ko turi kuririmba indirimbo ivuga ngo umuseke utangiye gutambika weyuye umwijima. Iyo ndirimbo ndayikunda cyane. Nuko itangiriro igice cya mbere, Imana itegeka kurema. Ku munsi wa kane tuhasanga ko Imana yaremye ibiva bitatu. Itangiriro, tunyaruke tujye mu itangiriro igice cya mbere, turebe ukuntu ibintu byatangiye. Bibiliya yawe yibumbure, tuyubikemo umutwe, tuyisome. Umurongo wa 14, Imana iravuga iti, mu isanzure ry'ijuru habeho ibiva bitandukanye, amanywa n'ijoro, bibereho kuba ikimenyetso no kwerekana ibihe n'iminsi n'imyaka. Wabyumvise? Amanywa n'ijoro nicyo gitandukanye ibihe n'iminsi. Ariko abantu babwira ngo saa sita z'ijoro, ngo saa sita z'ijoro, ngo ibiriya bihe. Kandi Daniyeli igice cya karindwi umurongo wa 25 byanditswe ko Babuloni ariyo izahindura ibihe n'iki? Azigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko. Ibi bintu byahinduwe nande? Konstantinope muri 321 ndaje tuhagere. Imana iravuga iti, mu isanzure y'ijuru habeho ibiva bitandukanye, amanywa n'ijoro, bibereho kuba ikimenyetso no kwerekana ibihe n'iminsi n'imyaka. Ni ukuvuga ngo ikitumenyesha ibihe n'iminsi ni ijoro n'amanywa. Umunsi utangira ryari ukarangira ryari? Umunsi utangira izuba rirenze ukongera kurangira izuba rirenze. Nuko abababwira ngo saa sita z'ijoro, n'ababara iminsi bakabara ngo isi zarangira ngo imyaka 1600, bagakomeza ariko bakabara ariko bakoresheje kalendari ya Satani. Kandi Yesu wahibereye yarakoresheje kalendari ya Jiri, kandi Yesu ahibereye kalendari ya Jiri ntiyigeze ayihakana, kuko Yesu nawe yagendeye kuri iyo kalendari. Umwaka wagiraga iminsi 360, ariko iyi ngiyi dufite umwaka ugira iminsi 365 cyangwa 366. Hari ababara iminsi rero bakabara bakoresheje kalendari ya Satani, kandi Imana ijya gutanga iminsi iyo yakoresheje kalendari y'Imana igira iminsi 360. Wumvise Babuloni icyo yakoreye abantu? Umurongo wa 15, bibereho kuvira isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi. Wumvise ko isi igira umucyo ari uko ibi biva bitatu biri kwaka. Biba bityo, Imana irema ibiva bibiri binini, ikiva kinini cyo gutegeka amanywa
n'igito cyo gutegeka ijoro irema n'inyenyeri imana ibishyirira mu isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi kandi bitegeka amanywa n'ijoro bitandukanye umucyo n'umwijima imana ibona ko ari byiza buragoroba buracya uwo ni umunsi wa kangahe twese abari gusoma ni umunsi wa kane imana yaremye ibiva bitandukanya ijoro n'amanywa ariko se bigenda bite iyo ari ku manywa sibyo izuba ryaka ariko abisi bakaba batari kubona umucyo biba byagenze bite umwijima uba wabahishe iki yohana igice cya mbere haranditswe ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'imana kandi jambo yari imana ibintu byose byaremwe niwe wabiremye ndetse no mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe yari mu isi ndetse niwe wayiremye ngo yaje mu isi ariko abe ntibamumenya reka tubasomaho muri yohana tubanze twumve kuko nshaka kwerekeza kuri uyu jambo narangiza nkagera ku nsanganyamatsiko yacu ndi gushaka yohana igice cya mbere ubutumwa bwiza uko bwanditswe na yohana turarebera amateka no mu buhanuzi ndetse n'aho duhagaze ubutumwa bwiza uko bwanditswe na yohana igice cya mbere mbere na mbere hariho jambo yohana akurikirana na ruka hari abantu tumaranye iminsi ariko bibiliya batari basanzwe bayisoma muzajya mubimenyera ni ubutumwa bune iyo tuvuze ubutumwa bwiza ni ubutumwa bune igitabo kibubanziriza ni matayo igikurikiraho ni ikihe twese mariko igikurikiraho ni ruka igikurikiraho ni yohana ubwo nibwo bwitwa ubutumwa bwiza nibo banditse ubutumwa bwiza ni abantu banditse ku magambo ku mibereho y'umwami yesu nuko muri yohana niho tugiye gusoma uko bwanditswe na yohana yesu kirisito ariwe jambo ry'imana ahinduka umuntu mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'imana kandi jambo yari imana uwo yahoranye n'imana mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu uwo mucyo uvira mu mwijima ariko umwijima ntiwawumenya umva ikibazo umwijima uduhisha iki inzira kandi yohana igice cya munani naho tuhagere wumve ukuntu ibintu ari ibitindi yohana igice cya munani umurongo wa cumi na kabiri yesu niwe mucyo w'isi umva kandi uranyumvira rya zuba ryaremwe burya riri gushushanya nde yesu kirisito satani nawe ari gushushanya iki umwijima kuko muri igice cya munani niho yavuze ngo satani uwo nguwo avuga ibinyoma kandi uhereye kera kose umucyo nuba muri we kandi ni umwicanyi bari bari kuvuga ngo ni abana ba Aburahamu yesu umurongo wa cumi na kabiri yesu yongera kubabwira ati ni njye mucyo w'isi unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo none turi kuganira amagambo avuga ngo umwijima utugize gute uduhisha inzira bivuze ngo iki bivuze ngo kuva umwijima wabuditse yesu yahavuye nta zuba riri kuva yesu ntawe uhari ubwo byumvikane ko turi kukwerekeza mu irangira ry'imbabazi izuba ry'imbabazi riri kurenga marayika w'imbabazi ari kuzinga amababa ye yigendera ab'isi umwijima ukabahusha iki ukabahusha inzira se wagize ngo biri bworohe iyo imbabazi ziri kurangira iyo yesu atakiri mu bantu iyo yesu atakiri mu madini iyo yesu atakiri mu mareta iyo yesu atakiri mu matorero ibintu biba bikomeye kuko umwijima ubahisha inzira bakavuga ngo batinganye n'abana nk'abandi bakavuga ngo nuko ngo ibya cipu ntaho bihurira n'ibyahanuwe nabonye hari n'abantu batangiye kubyigisha bakavuga ko urukingo reka twegere imbere gatoya turebe umwijima uduhishe inzira ese Teddy Wilson turamurarika umukuru w'itorero ry'imana umukuru w'itorero ry'abadivanisiti ariko ubwo ndavuga ko yahoze ari umukuru kubera ko turabizi neza ubu ngubu umukuru w'itorero ni yesu kirisito ese ejo bundi mu gihe cy'icyorezo yabyitwaye mate ko tuzi ko yari ahagaze ahantu mu mwanya ukomeye kandi ahagaze mu mwanya w'inyenyeri iyo bibiri iri kujya kuvuga umwanya Teddy Wilson n'abayobozi b'itorero bahagazemo umugaragaza nk'umuntu w'umutwaramucyo reka turebe rero umutwaramucyo icyo yakoreye abantu kandi itorero ryahagazeho byatumye abantu benshi cyane bahura n'ingorane zikomeye
document that was signed by 25 years. This has been a very divisive situation where many people have lost their lives. And a lot of it is due to the fact that they're not able to assert their sincerely religious held beliefs because of the position of the church. I don't know. Ubu buhunzi turimo hari abahungiye muri Aziya bataragaruka, hari abahungiye mu Burayi n'ubu bataragaruka, hari abahungiye muri Malawi n'ubu bataragaruka, hari abari muri Mozambique, natwe hari abarara umutima uturaguza ati wasanga batubyukanye, kandi koko ntabwo tuba twibeshya. Ibimenyetso bigaragaza yuko hubatswe inganda z'inkingo kandi ziri gukora inkingo mu buryo buteye ubwoba, kandi koko tubona yuko amategeko y'icyumweru page 174 mu byaduka byo mu minsi y'imeruka mu kwitegura kagaheruka Caprito ngo ni muri ubwo buryo amategeko y'icyumweru azaza yitwikiriye imibereho myiza mu buryo busa no kutugirira neza. Haranditswe mu gitabo cy'icyongereza ngo azaza yitwikiriye temperance y'inyamaswa. Uri kubyumva? Nubwo ngo Imana ifite temperance, noneho nayo azaza yitwikiriye temperance ya beast. The beast has temperance. Noneho reka uyu nguyu wagombaga kurokora isi cyangwa akayikiza, wumva icyo agiye kubivugaho. Umwijima uduhisha inzira. But I want to strongly urge, and I have a sense of my fellow officers, Helton Kohler, my other fellow officer, that we stand united in asking this body not to put that issue on the agenda. Kudakira iki kibazo mu bigomba kuganirwaho. Are, wamwumvise? Ikibazo cy'ingingo ireba isi n'ijuru kugira ngo ubutumwa twabwirije uyu si wabwirizaga muri Afurika azenguruka ejo muri 2016 azenguruka avuga inyamaswa n'igishushanyo cyayo abapolisi bamuhagarikiye abaje yatuvuza amafirimbi duhagarika amamodoka ati mwe muretse tuvuge ubutumwa bwa Marayika batatu none ni mu ndebere ibintu atangiye kuvuga. Ese wakibaza uti Jadonawe aho ngaho urakabije kubera icyo ushaka kugeranya ubutumwa bwa Marayika wa gatatu cyangwa se ugereranya Ted Wilson n'iyi nyenyeri? Hari ahantu biboneka mu byanditswe. Tugende mu byahishuwe igice cyaho cya munani ubika umutwe wawe muri Bibiliya mu byahishuwe ni igice gisoza ntabwo uratinda kugerayo ni igice cya munani umurongo
umurongo wa 12 turebe ibyo hano ibyari bisohoye muri general conference y'itorero turebe ibyari bisohoye munamenye n'impamvu twebwe twanze kunywa uburozi mwumve n'impamvu tuba turi aha ngaha umurongo wa 12 marayika wa 4 avuza imanda kimwe cya gatatu cy'izuba ntiwumva na kimwe cya gatatu cy'ukwezi na kimwe cya gatatu cy'inyenyeri bikorwaho kugira ngo kimwe cya gatatu cyabyo byijime amanywa atavira kuri kimwe cya gatatu cyayo nijoro nuko umvise uko byagenze izuba rikorwaho aha ngaha dore hari izuba ryakozweho uyu niwo witwa umutwara mucyo ndareba numva ikizu kiguruka kiringanije ijuru kivuga kiti kivuga n'ijwi rirenga kiti ni ishyano rizabonwa n'abari mu isi kubwa yandi majwi y'impanda y'abamarayika batatu zigiye kuvuzwa ubusibi ndabihimbye reka twegere inyuma noneho wumve ibyari byabaye mu mpuzamadini nuko marayika umurongo wa 8 igice cya 8 umurongo wa 8 nuko marayika wa 2 avuza impanda marayika wa 3 umurongo wa 10 marayika wa 3 avuza impanda inyenyeri nini iva mu ijuru iragwa yaka nk'umuriro igwa kuri kimwe cya 3 cy'izuba n'imigezi no ku masoko nuko iyo nyenyeri yitwa muravumba kimwe cya 3 cy'amazi gihinduka pusinto abantu benshi bitwa nayo mazi kuko yasharirijwe wabyumvise inyenyeri yaguye wabyumvise neza kimwe cya 3 cyitwa nayo mazi ubu abantu bari gupfa ariko ntabwo aba bapfuye mu buryo bugaragara ahubwo bapfuye mu buryo bw'umwuka abantu benshi bicwa nayo mazi iyo bavuze amazi baba bavuze ubutumwa bwiza ahasohokaga igitabo hose ahasohokaga ikibwirizwa hose no kuri YouTube ibihasigara byose kimwe cya 3 abantu bicwa nayo mazi benshi kuko yasharirijwe kandi n'uyu munsi uwashaka umuntu ni gute habura umuntu n'umwe ubaza ngo abatinganye ngo n'ibimana ngo niko Imana yabaremye nuko kimwe cya abantu benshi bishwe nayo mazi ahasohoka ibitabo icya 10 kigatangwa kugira ngo abantu bajye mu nama z'impuzamadini ibirundo bigatangwa ariko ay'ubusa inyamaswa irabaroha tu uko byagenda kose inyamaswa irabaroha wayatanga utayatanga inyamaswa yo yarubiye irabaroha umwijima wicura burindi page ya 46 mu gitabo cy'intambara ikomeye uyu mwijima ni bwo uko ki umwijima uduhisha inzira page ya 46 hari ikintu dusanga muri iki gitabo cy'intambara ikomeye nuko page ya 46 ndasoma ku gikari 1-2-3 nicyo ndasoma ku cya 3 nyamara amanywa y'ihangu ubupapa bwari bugezemo yari ijoro ry'icuraburindi ku batuye isi uranyumvira ni ukuvuga ngo ku manywa y'ihangu amanywa y'ihangu y'ubupapa ya Roma amanywa y'ihangu ya Gatulika biba bivuze ko nimba i Roma hari amanywa mu mwijima umwijima uri hehe mu batuye isi kwebwe ati iyo tugize umwijima Roma yo buba bwakeye ubu ngubu Roma barimo baranywa kadivayi kubera yuko twebwe twamaze gucurirwa n'umwijima reka nkomeze ingingo ya 100 mu byaduka wumve igikomeza kuvuga iyi nyenyeri yavuye mu ijuru ikagwa mu isi n'uburyo ki rwose ubu buhanuzi n'ahandi buherereye bwerekera kuri aba bayobozi b'iri torero wumve ingingo ya 100 na 40 reka ngerageze nongere mbasharinga igitabo tugerageze 640 kanyigarure hano icyo gitabo mumenye impamvu ibi bintu by'umwijima uduhisha inzira ibyaduka byo mu minsi y'imeruka dusome hariya twese ingingo ya 640 abari kuri screen zanyu musome ingingo ya 640 reka nihutire kuyigeraho yego turahageze 640 ngiriya sinzi niba muri kwabona neza yego aroro tudusome haranditse ngo guta umurimo kwa bamwe mu bayobozi b'itorero ngo ni bande iri torero riri kuvugwa ririmo abayobozi bagiye guta umurimo ni irihe
ni itorero ry'Imana uyu nguyu wanditse yahishuriwe ko bamwe mu bayobozi bazatumurimo bate Dilson bagatumurimo baganuni Diope bagatumurimo w'abamarayika batatu bari bashinzwe bakajya mu mpuzamadini abishyura icyacumi mukakishyura ariko ngo kijye gushyigikira impuzamadini igishushanyo cy'inyamaswa abishyura ibirundo mukabyishyura ariko bijya gushyigikira itegeko ry'icyumweru ejo bundi uraza kureba ibiraba inyenyeri itari imwe twari twarishimiye kubwo kurabagirana kwayo ntabwo ari inyenyeri itari zimwe ni inyenyeri itari imwe twari twarishimiye kurabagirana kwayo uyu ni umuntu umwe bari kuvuga inyenyeri itari imwe twari twarishimiye kubwo kurabagirana kwayo nibwo izazimirira mu mwijima abantu uwiteka yambitse icyubahiro cyinshi mu bihe biheruka by'amateka y'isi bazigana Isirayeli ya kera nuko nibamara kwigana Isirayeli ya kera iyo habayeho gutandukira amahame akomeye Kristo yashinze mu nyigisho ze amahame akomeye Kristo yashinze mu nyigisho ze ni ayahe marayika wa gatatu wowe ugashaka kuvuga ngo ibyo ku kiganza no mu ruhanga ntaho bihuriye iyo bigenze gutyo bigenda gute gutandukira gutegura imishinga ya kimuntu gukoresha ibyanditswe byera mu kurengera ibikorwa bibi bakoreshejwe na Lusiferi hariye iby'inkingo byari biyobowe n'Imana cyangwa byari biyobowe na Lusiferi ibyo bintu bakoresheje ibyanditswe byera bavuga ngo ntaho bihurira n'ubutumwa dutwaye bizanangirira abantu mu kudasobanukirwa kandi ukuri bari gukenera ngo bagendere kure imirimo y'ubuyobe kuzava mu mitima yabo nk'uko amazi ava mu kibindi cyatobotse habyumvise habyumvise neza umva rero ingingo ya 644 iravuga ngo iyi nse impayiratinze kamwegereze usome neza iravuga ngo dusome benshi reka negere hejuru abagabura batejejwe nabo bazakurwamo abo nababwiriza twabonye twebwe ngo kimwe cya gatatu cy'izuba kimwe cya gatatu cy'ukwezi kimwe cya gatatu cy'inyenyeri bikorwaho kugira ngo umucyo utamurikira abatuye isi kandi turi kuganira amagambo avuga ngo umwijima uduhisha iki twese uduhisha inzira tubona mu manda ya gatatu ivuga ngo nuko inyenyeri nini iramanuka igwa mu isi igwira kuri kimwe cy'inzuzi kimwe cya gatatu cy'imigezi na kimwe cya gatatu cy'amasoko nuko ngo abantu benshi iyo nyenyeri yaguye yari ifite uburozi bwitwa pusinto abantu benshi bitwa nubwo bicarwa n'ayo mazi kubera ko yasharirijwe n'ababwiriza ubwo ni ibibwirizwa nabyo byababwiriza kuko abo nibo bagereranywa n'amazi Yesu avuga ko ari we riba ry'amazi y'ubugingo aravuga ati kandi n'udafite inyota n'udafite ifeza nabo nibaze abagabura batejejwe nabo bazakurwamo nuko igikorwa gikomeye cyegereje igikorwa gikomeye ni ikihe reba muri bracket yawe urasoma ngo ishyirwaho ry'amategeko ahatira abantu kuruhuka ku cyumweru dimanche ndaje abari muri Amerika ndaje muhumure kizakuramo abo Uwiteka atatoranije kandi azaba afite umurimo ukorwa n'abakozi baboneye by'ukuri bejejwe bateguriwe gusukirwa imvura y'itumba wabyumvise ko abashyizweho ikimenyetso ari bo bazakira imvura y'itumba dukurikiraho next benshi bazahagarara ku mpimbi zacu bazahagarara he ariya Tedirison yarahagaze ni benshi bazahagarara ku mpimbi zacu bafite urumuri rw'ubuhanuzi bw'ibinyoma mu biganza byabo rwakongejwe ku ruhimbi rw'ikuzimu kwa Satani bamwe bazitandukanya natwe kubera ko bazaba batagishaka kwikorera isandugu ariko ntibazabasha kubaka insika zo kuzitira ukuri kuko ukuri kuzakomeza gutera imbere no kujya hejuru kugeza ku iherezo n'ubu ngubu kuri turizmo turakuvuga abagabura n'abigisha bashobora kuva mu kwizera nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga kandi nk'uko ubutumwa Imana yahaye umuja wayo bubivuga umwijima uduhisha inzira iki gitabo cy'abatinganyi reka twongere tugaruke gato irandani abari irandani ndifuza ko twongera kugaruka gatoya mu Bwongereza tukongera tukasa nk'abareba kuri ya video yacu ho gakeya ikintu kigaragaza ko amanywa ya Roma ibintu iri gukoresha abantu Roma yuko ibiri kubakoresha ikosa kandi ko ikosa ibiri kubakoresha ibi bizi neza ko bagiye kurimbuka Iranda ni tugaruka kuri ya defile yacu abadive bashyigikiye bakavuga ngo iyi defile rwose niyo nuko amaso yawe kuri screen yawe umwijima uduhisha iki twese umwijima uduhisha inzira ndebera nawe ngaho ndebera oya mbabarira undebere bafite n'ifirimbi dore bahano do iyi modoka itwaye amabendera ndebera nk'abantu bagabo mu by'ukuri do ndebera nk'uyu nguyu do reka mpozinge do reba uyu nguyu
uyu mwene wacu duhuje inozo do rebera hano mu byukuri nkubu wambwira ngo ubu Roma iri kuvuga ngo iki hari igihe Roma na Satani azicara akavuga ati umva mana rero nubwo nakoresheje abantu ibyaha ariko hari aho abantu bageze bagasigara bikoresha nanjye nayobe umuntu bakoresha uwari ni mundebere nukuri mu mujyi wa London mu muri gapitali y'Ubwongereza do ndebere reka nihutishe murebe do mbabarira undebere do hoya ndebere bari kwishimira ngo freedom ndebera nawe ra do dore uyu ni umukobwa do uyu reba uyu musore w'ubwanwa n'amanuze ku matwi ubu uyu ni umukobwa reba n'amabuno noneho undebere mu by'ukuri dore uyu nguyu uyu wo hagati uyu nguyu ureba akantu yambaye nyine ngo ubu uyu ni mukonda wuti uyu ni umukondo hanze ariko bambaye ibimenyetso by'umwijima by'ubuyigintuze undebere undebere do ndebera ndebera abaturage kuntu banezerewe no muri no muri etage do ikandi tuhave twigire tu urebe muri za comment harimo izo ntasomye nabonaga z'ingenzi ni muri mugora twihutaga reba twe turababwira ngo iyi si yahiye ubundi Yesu araza kujyana abasazi koko abasazi b'abadive bandika igitabo ngo abatinganye niko Imana yabaremye ubundi Yesu arakura abantu ajyana mu ijuru koko ngo niko Imana yabiremye ngo niko Imana yaremye aba bantu mu by'ukuri reka wumve uyu nguyu witwa Sheikh Muhammadi avuga ngo I want always be part of this pride nanjye nakifuje ko mboneka muri aka karasisi but I live in Pakistan ariko ntuye muri Pakistan LGBT community has not right their right to celebrate that movement somebody can support me and I want to come to there for always be I love LGBTQ community and which they support a best of rock from me to all gays uri kumva nakifuje ko nanjye naboneka muri aka karasisi ka LGBTQ nanjye nkunda abatinganyi nkunda nanjye urugendo rwabo rwo kuba abatinganyi nakifuje umuntu wanera inkunga kugira ngo nanjye mbe nahabonetse buri gihe nkunda umuryango wa LGBTQ kandi nzanawutera inkunga uyu muryango w'abatinganyi uranyumvira ubuse nkomeze nsome n'ibindi umwijima uduhisha iki uduhisha inzira hariya reka mpave ngira ikindi kintu mbereka minisitiri of labo hariya ubwo minisitiri of labo ni iki hano hari abantu turi kumwe bari muri Canada reka ngira icyo mbereka mwebwe hari n'igihe muba mwahugiye mu kazi mutanabireba minisitiri wa Canada nawe ni umutinganyi uretse nawe unyumvire minisitiri wa Canada of labo minisitiri w'umurimo ubwo labo si umurimo reka tujyeyo minisitiri wa Canada aravuga ijambo ok My name is Seamus O'Regan. I am Canada's Minister of Labor. Aravuze ati izina ryanjye nitwa ntabwo mbashije kurifata numva rivugitse Seamus O'Regan avuga ati I am Canada's Minister of Labor. Nkaba ndi Minisitiri wa Canada w'umurimo. Nuko. I'm very grateful to be here today. Nishimiye cyane kuba ndi hano uyu munsi. My husband ati umugabo wanjye ngaho unyumvira. Ariko muri kunyumvira abantu bima. Umugabo wanjye nawe yakifuje kuba ari hano my husband also wanted to be here ariko uri kubona n'umugabo uyu none abadive ngo niko Imana yabaremye umva yego umugabo wanjye yitwa bamuhaye amashyabidishye uri kumva ngaho nyumvira aba bategetsi bari muri zikongere mu nyumvire bamuhaye amashyi avuze ngo umugabo wanjye yitwa nawe arategereza ngo yumve amashyi do ndebe dore uko areba uyu ni umugore dore arararara umva umugore wanjye umugabo wanjye yitwa esterios kare uyu mugabo wanjye ngo tumaranye imyaka 13 dukundana reka twakira umuntu umwe muri Canada muri iki gihugu noneho hari umuntu uri muri Canada hariya hano reka umuntu uri muri Canada muri iki gihugu minisitiri wanyu nguyu hano avuge nimba ndi kumubeshyera ninde hari umuntu uri muri Canada hano kuri platform
witeguye tumuha umwanya mutoya nawe the final word harya ntabwo ari hari ministri wa Canada w'umurimo nguyu nikoye eka abari muri Canada ndi kubona ahari wenda ubanza amarira ari gushoka ku matama yabo ariko iri ni ishyano iri ni ishyano ibi ntaho byabaye ngaho ndebera nawe wa munyabwenge icyabiteye ni ibintu bateye abantu kandi nibyo bizajya bituma ngo wamenya ko ari abatinganyi nyumvira nawe wa wundi witwa umunyabwenge wo muri Israel siyemera nyumvira Yuval Noah Harari wumve uburyo ibintu byatangiye kuba ibitindi kubera yuko mu bisekuru bikurikiyeho tugiye kuba twiga uburyo bwo gukora ibibiri n'ubwonko n'ibitekerezo ibyo aza kuba ari ishingiro ry'umusaruro w'ubukungu bw'abantu bo mu kinyejana cya 2021 reka nihutije ngere ku munota wa kane ku buryo bw'ubuvuzi mu by'inkingo uretse wumve ni uburyo bw'ubuvuzi mu by'inkingo wumve aho bamenye ibi bintu aba bantu ni abakorano se bagize ngo si abakorano dore nyumvira nawe mu by'inkingo icyo itugeraho ni ubushobozi bwo kwinjirira impinduka ebyiri iyo zikozwe wenda nk'impinduka ya infotec ndetse n'impinduka ya biontec cyangwa se ubuvuzi mu by'inkingo icyo itugeraho ni ubushobozi bwo kwinjirira ibiremwa abantu ariko icy'ingenzi kirimo aho ngaho kandi cy'agashya ni uburyo bw'ubuvuzi mu by'inkingo kuko nibyo biguhesha uburyo bw'ibipimo ndangamiterere kandi ibipimo ndangamiterere ari byo bisobanura neza ubwonko bw'umuntu n'imibiri yabo hagiyemo aya masinyari y'amadivayise ngaho unyumvire abadive bo baravuga ngo aya masinyari agiye gushyirwa mu bantu ntahahurira n'ibyahanuwe ariko umva nyiri ukuyakora ati iyo ushyizemo aya madivayise nibwo winjirira ubwonko bwabo ubwo se uri kwinjira umuntu ushaka ko asenga ku munsi washyizeho yajya mu isabato ukamwemerera ariko abadive bo iki gitabo anawe kandi igihe ugize aya makuru menshi y'ibipimo ndangamiterere ndetse ufite n'amakuru y'imbaraga za mudasobwa uba ushobora gukora uburyo bwo kumenya kuruta uko ngewe niyize ubwanjye kandi abantu nabo ubwabo ntabwo biyizi neza ariko ubu buryo bw'ikoranabuhanga bwo buba bufite amahirwe yo kutumenya kuruta uko twebwe twiyizi reka mbahe urugero igihe nari mfite imyaka 21 namenye yuko nari umutinganyi ngaho unyumvire ariko nari mbayeho imyaka myinshi ndabyemera ariko ibi ngibi ntabwo ari ibintu bidasanzwe abatinganyi benshi b'abagabo ntabwo babyemera kubera yuko hari ibintu byinshi batazi by'ingenzi biba muri bo wabyumvise icyango yamaze igihe amenya ko ari umutinganyi yamaze igihe yavumbuye ko ari umutinganyi yavumbuye ko ari umutinganyi ubwo ni iki ubu uyu nguyu turi kuganira nawe ni mushiki wacu ni umukobwa uyu ni umugore uretse wumve dore n'aba ngaba bo muri uriya muryango wa LGBTQ barabyaye rwose ndebera uyu ni umugabo wihinduje igitsina mu byo bitwa T muri LGBTQ R ni ivuze lesbian ni abagore baryamana n'abandi bagore G ni gay abagabo baryamana n'abandi bagabo LGB B ivuze bisexual ni abakoresha byombi ukaba ukunda abagore ukaba ukunda n'abagabo ukaba waryamana n'umugabo ariko ukaba waryamana n'umugore noneho T ni transgender ni abihinduje igitsina aba rero ni aba T ni transgender uyu witwa Twist ni rero yibagishije igitsina gabo bamuteraho igitsina gore bamushyiramo n'imisemburo y'abagore none dore yabanye n'uyu nguyu baratwite yewe bagize abana batatu uyu bagiye kubyara n'umwana wa gatatu unyumvire isi yo kwa dayimoni umwijima uduhisha inzira ndebera na bameze neza uyu nguyu w'umutinganyi wihinduje igitsina babyaye abana babiri b'abahungu kandi bose bameze neza kandi nyumvira nawe abo bakomeje kubyara kandi akana k'agahinja kameze neza dore uko bareba dore ndebera
kandi umwe afite imyaka irindwi undi ni umwana w'umuhungu mutoya kandi baranezerewe. It's about making life and bringing joy into the world. And the next time somebody tells you that man, hari abantu bajya bavuga ngo nta mugabo ushobora kubyara ni mumwohereze Egisi y'abadayimoni we ariko Yesu araza atwara abasazi. Yesu araburi Yesu ahantu ari mu ijuru. Yesu ari kubyifatamo gute iyi si yewe reka twigendere uriya uyu novo no harare ubu ngubu umushyitsi ukurikiyeho akaba ari umushyitsi ukomeye cyane mu mateka y'isi akaba n'umufilozofi akaba yaranditse ibitabo birenga igihumbi uyu munsi akaba afite n'igitabo gishyashya tuzaniye cyitwa Sapiens Graphic History ni mumuhe ikaze ni umuntu udasanzwe kuri uyu mubumbe w'isi incredible Yuval Noah Harari umeze ute wakoze cyane kongera kugaruka Ivoro mwakoze cyane turishimye kuba tugufite mwakoze namwe kongera kunyumira nishimye cyane kongera kuba turi kumwe nawe kandi hashize amezi arindwi tutaguherutse mu gihe icyorezo cyatangiraga mbese umeze ute mbese bimeze bite muri Israel uyu mwanya wa none njyewe meze neza n'umugabo wanjye ameze neza nyumvira nawe bimeze bite muri Israel uyu mwanya wa none njyewe meze neza n'umugabo wanjye ameze neza njyewe meze neza n'umugabo wanjye ameze neza njyewe meze neza n'umugabo wanjye ameze neza n'umuryango wanjye umeze neza umwijima ugize gute umwijima uduhisha inzira turi kuganira amagambo avuga ngo umwijima ugize gute uduhisha inzira ariko bavandimwe bantu b'Imana nimundebere ahantu isi igeze nimundebere irangira ry'imbabazi noneho undebere n'abadivu uburyo bafashe ijambo bakavuga bati aba bantu ni abantu b'Imana nk'abandi aba ni abantu Imana yiremeye niko Imana yabaremye iki kintu ni ugukora Imana mu jisho kandi iki kintu ni ikimenyetso cyo kurangira kw'imbabazi iyi si Sodomu reka turebe uko byayigendekeye cya gitabo cyacu cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ingingo turerekera ku ngingo ya 913 abagifite mu kibumbure abatagifite ndabasharingaho ngaha kugira ngo tubanze tubyiyumvire neza igitabo kitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka noneho tubanze tubyumve ingingo ya 913 yes dusome turacyari kumwe ndenda gusingira umusozo magana cyenda na cumi na gatatu ngibi negeze imbere nawe usome neza utagira ngo nabihimbye isi izaba yaribagiwe amagambo yo gucyaha kw'Imana reka highlighting can you see there aha isi izaba yaribagiwe amagambo yo gucyaha kw'Imana n'imiburo yayo ibyo bintu Imana ibyo isi izaba yarabyibagiwe wabyumvise isi izaba yaribagiwe amagambo yo gucyaha kw'Imana n'imiburo yayo kimwe n'abaturage bo mu gihe cya Nowa kimwe nanone n'abaturage b'i Sodomu harya Sodomu yazize iki Uwiteka mu itangiriro cya 19 Uwiteka aravuga tugo gutaka ko abarega Sodomu ni Gomora ari kwinshi nanjye ndamanuka ndebe ko bakora ibihwanye rwose n'ibyo gutaka ko abaharega kwangezeho kandi ninsanga atari ko bimeze nanjye ndabimenya mu gice cya 20 usanga Uwiteka abwira Lota ati tugiye kurimbura ahantu kubwo gutaka ko abarega kwagwira imbere y'Uwiteka akadutuma kuharimbura kimwe n'abaturage b'i Sodoma isi izaba yaribagiwe amagambo yo gucyaha kw'Imana bakangukanye imigambi y'ibihimbano byabo byo gukiranirwa ariko mu buryo butunguranye imvura y'umuriro iva mu ijuru ihita ibagwaho itsemba babi bari bahatuye ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekaho abyumvise gera imbere wumve basoma indi ngingo hano kugira ngo ibyanditswe bikomeze byisobanure. Eh. 960 hafi aho ngaho. Umve. Kutizera bineze ni binezeza byabuzanijwe bizakomeza. Ingingo ya 856. Ndegeze imbere usome. Turasomye ngo ishidikanya n'ingirwa bumenyi byangirije ku rugero rwagutse kwizera abakristo bo mu isi bari bagifitiye bibiliya zabo umvise ingirwa bumenyi si izi ngizi z'uriya mu scientist witwa Yuval Noah Harari
buretse umbe ishidikanya nibigirwa bumenyi byangirije ku rugero rwagutse kwizera abakristo bo mwisi bari bafitiye bibiliya zabo wongiyemo n'abadive ikinyoma nibihimbano byakiranwa umunezero kugira ngo bashobore guha urwaho ibibi bararikiye nta kibakanga kuko badahirimbanira kugumisha imana mu bwenge bwabo baravuga bati nejo naho niko bizaba n'uyu munsi ndetse bizarushaho ariko hagati mu kutizera kwabo n'ibinezeza byabo bibi humvikana ijwi rya marayika ukomeye kandi impanda y'imana igiritera ikarangurura mu gihe ikintu cyose cyo muri iyi si yacu kizaba gihugiweho abantu biroshye mu irari ryo kwikunda mu gushaka inyungu nibwo Yesu azaza nk'umujura igihe abita ko ari ubwoko bw'imana aba ni bande ubwoko bw'imana saba Isirayeli saba divanisti bazihuza n'isi igihe abita ubwoko bw'imana bazihuza n'isi ni bande igihe abadive muzumva bihuje n'isi ibya Elon Musk atekereza akaba ari iby'abadive bahuza bakavuga ati ibintu bya Elon Musk ni sawa ati mu kiganza ni sawa mu ruhanga ni sawa igihe uzabona abadive bihuje n'isi ndi kuvuga itorero ry'imana ku isi yose bakabaho nk'uko babaho kandi bakifatanya nabo mu binezeza byabuzanijwe igihe agakabyo ko mu binezeza by'isi kazahinduka k'itorero igihe amahoni yo mu bukwa azabahogera kandi bose bazaba biteze imyaka myinshi y'iterambere ry'isi ubwo nibwo mu buryo butunguranye nk'umurabyo uvuye mu ijuru hazabaho iherezo ry'inzozi n'ibyiringiro byabo by'ubusa abantu bazaba barundukiye mu mirimo umva nuko ubwo roti ariya roti si Sodomu ubwo roti yaburiraga abagize umuryango we iby'irimbuka rya Sodomu ntibitaye ku magambo ye ahubwo bamufashe nk'umwaka ugurumana nanjye ubu bamfashe nk'umwaka ugurumana inshuti zimaze kunciraho kubera yuko bari kuvuga ngo ndi umwaka ugurumana ntabwo Imana yaremye abatinganyi uzaperereze nzakomeza mbihamye nushaka kuzanca umutwe ntabwo Imana yaremye abatinganyi nawe ministri wa Isirayeli nawe ministri wa Quebec ministri wa Canada ubyumve ntaho Imana yakuremye wowe uri umudayimoni ibyo ni imirimo y'abadayimoni irimbuka ribasanga batiteguye ni nako bizaba ubwo Kristo azagaruka abahinzi abacuruzi abanyantege nke abanyamategeko n'abagurisha bazaba barigitiye mu mirimo yabo kandi umunsi w'umwami uzabageraho umeze nk'umutego mu gihe abapasitoro abahinzi abacuruzi abanyamategeko abakomeye n'abita ko ari abizera bazaba barangurura bati amahoro n'umutekano nibwo kurimbuka gutunguranye kuzaza Luka abisuza mu magambo ya Kristo ku munsi w'Uwiteka uje nk'umutego ikigereranyo cy'inyamaswa izerera mu ishyamba ishaka umuhigo wayo maze igatungurwa no gufatwa n'umutego uhishwe watezwe n'umuhigi harya mu Kristo reka turebe mu Kristo ava muri biruhanya imbere gato yaravuye ku musaraba bamuhaye umuzingo bamuha umuzingo agomba kujya asoma kandi uwo muzingo ngo wari ingwate yuko yanyuze ku musaraba kandi yuko ahawe ingwate y'ubugingo bwe harya mu Kristo byagenze bite avuye aho ku musaraba akazamuka biruhanya yagera hejuru akabona akazu ko kuruhukiramo arangije asinziriye byamugendekeye bite ntabwo yataye wa muzingo kandi yari ingwate y'agakiza ke page igitabo cyitwa umugenzi ni page ya 43 hari wumve aramutse agiye adafite iki gitabo wumva ibyabaye ku bakristo benshi kandi bakaba ari byo bitegereje abagenzi ageze kuri nyumba nziza wumve agenda agasanga yataye umuzingo nuko agera muri ako kazu yarirukanse ariko yirukanse mwibuke ko yahuye n'intare ahura n'abagabo babiri bari kwiruka bagaruka bavuga ati yewe yari imbere hari intare kandi izo ntare ngo zari ziziritse warangije yibuka ko gusubira muri rimbukiro ari ugupfa aravuga ati ndakomeza urugendo naho intare zaza ariko akomeje urugendo arenga ku ntare ariko yataye umuzingo wumve nuko agera muri ako kazu arabanza aricara amara akanya arira nyuma arungurukana agahinda munsi y'intebe asoma abonamo umuzingo we w'igitabo yaragarutse asanga umuzingo yawutaye arihuta awusingira ahinda umushyitsi awubika mu isaho y'umwenda we kuwubona kumutera kwishima ibyishimo bitavugwa kuko ari wo ngwate y'ubugingo bwe umuzingo twaherewe karuvu ariko ari wo ngwate y'ubugingo
umumenyesha yuko azemerwa nagera ku iherezo ry'urugendo rwe. Nicyo cyatumye ahubika mwisaho y'umwenda we agashimira Imana yuko imweretsaho waruri, akomeza urugendo yishimye arira, kandi azamuka igice cy'umusozi gisigaye yihuta bitangaza. Ariko ataragera mu mpinga, izuba rirarenga. Izuba ryarenze, ababyumvise? Izuba rirarenga muri bya biva bitatu igishinzwe gucungwa ngo umujwi umwijima utabudika kirarenga. Bigenda bite? Bimwibutsa urupfu bwo gusinzira kwe, aricuza ati, wa bitotsi bibi we utumye bugiye kunyiriraho, nkagenda nijoro umwijima umpisha inzira nk'uko nkumva amajwi y'inyamaswa z'inkazi. None waryumvise rya jambo umwijima uduhisha inzira? Impamvu umwijima uduhisha inzira ni uko twataye umuzingo, ni uko ubwenge bw'ubukorano, ubwenge bw'ubuhangano, AI bitwibagije Bibiliya, umuzingo twahawe, aho twaherewe ibyiringiro, karuvari niho twayimenyeye, kubabarirwa ibyaha niho twabimenyeye, ariko uyu muzingo abantu banze kongera kuwusoma, bibibagije neza, bihise izuba ribarengeraho, kandi imbabazi zibarangiriyeho, rwose zibarangiriyeho, dore ngibi zibarangiriyeho ndi kureba. Iyo umuntu yemeje ko aba bari muri defile ari abana b'Imana nk'abandi, mba mbona zamurangiriyeho, mba mbona marayika w'umwijima. Ibi bitotsi ni bwoko ki? Kandi ko n'abagenzi ibi bitotsi babisinziriye, birengagije umuzingo. Iyo umugenzi ahaguruka akavuga ngo turi mu byago birindwi, akavuga ngo dimanche yaratangaje, umugenzi agahaguruka hari abo nabonye ngo basigaye bahoberana bakumva ko batsindishirijwe, hari n'abasigaye bihinduye abasambanyi ngo basigaye mu iteraniro bambara ubusa ngo bakumva yuko ngo bakareba yuko bashize irari, hari n'abajya muri dushe iteraniro ryose rikagira muri dushe rimwe ngo nta muyuda nta mugiriki. Unyumvira ibintu biri kubera mu isi, umwijima ugize gute? Nyamara mwa bantu b'Imana mwe, umwijima duhisha inzira. Uwavuga ubuyobe buriho n'abantu bicaranye ubuyobe bitabiriye iteraniro ry'iki gitondo, ubu ngubu nataha twashwanye. Uravuga kubya Babuloni ati dore umubwiriza, ukavuga kubya Badive uti dore umubwiriza, ukavuga kubya Mareta ati mbega umubwiriza, Imana iguha umugisha. Ariko wagera ku buyobe buri mu bantu, ubu mvuze ubuyobe buri mu bantu, nibwo wakirebera umunyabyaha icyari cyo, ukareba ukuntu hano dusoza iteraniro banteye amabuye. Nabyo ngiye nzabikomuzaho kandi muzamureba. Ntabwo nge nzabyihanganira, ntabwo Imana yantumye gushaka abafana. Viyuze zawe uzigumanire, nutihana ni akazi kawe, kazi yako, kazi yangu ni kuhubiri, ukihana cyangwa se ukabyihorera, ubwo ngubwo wahinduka umurakare, ni akazi kawe. Nta butumwa nahawe bunezeza abantu, ubunezeza abantu ntabwo ari nge wabuhawe. Nimwihane dore rwose, kandi mwongere musubiremo mwihane, mubaze nimba icyaha cyose cyaricujijwe imbere y'Imana, kandi umwijima wabudikiye amahanga, umwijima wabudikiye isi, kandi itorero ry'Imana abadive babandi banditswe ngo iri torero rizabera nk'iryenda kugwa ariko ntirizagwa, ariko n'ubundi rimeze nk'iryenda kugwa ariko ntabwo rizagwa, kuko turahari kandi iri torero ntabwo tuzasohokamo, kuko Kristo azaza kujyana itorero, turahari kandi turirimo. Hindu kubeshya ariko gutera ubwoba abantu bakakwentimida ngo wavuye mu itorero, ari mu batinganyi akakwentimida ngo wavuye mu itorero, wavuye mu itorero si ubwo waririmo? Mbese ubu yigeze abaza nimba ririmo, abaze ngo aba batinganyi ngo ni abana b'Imana nkandi, nimba ari mu itorero? Nta torero barimo, Hason. Ntakagira umuntu kwentimida ngo wavuye mu itorero. Kwentimida, wakwentimida ubundi kubera iki ngo wavuye mu itorero? Ugasanga abantu bakonje ngo bambwiye ngo nasohotse mu, wasohotse mu itorero se rya? Igihamya twahereyeho turagenda twebwe tunagera ku musozo. Twahereye ku gihamya mu nyandiko z'ibanze kuri screen yawe. Nyandiko z'ibanze ikigisho cyitwa Ishungura. Se kigiye hera kuri screen yawe. Bingendekeye bite? Inyandiko z'ibanze ikigisho cyitwa Ishungura. Ninyibura ndaza gusoma mu gitabo gisanzwe. Ndasubira inyuma ho gatoya, ubanza ariho mbitaye. Ihangane mwihangane, ndi kugera ku musozo. Mba nabatindiye kandi mwamwumva ko umuntu aba yakoresheje ubwonko cyane, hari igihe aho yasomye aba yanahibagiwe. Mukwiye kujya mwihangana. Kwihangana ni ikimenyetso kiranga ko abantu bakijijwe by'ukuri.
kanongere nongere mvemo hano nongere nyigarure mwihangane mwihangane okay kanongere ngitangire bushyashya ndifuza gusoma handitse yahamya twahereye handitse ishungura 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 tumenye impamvu iri shungura litubayeho ndetse biraherera hehe nabonye bamwe bafite ukwizera ngaho wabibonye noneho twahageze mumbwire ko mukiri kureba se turi kumwe bantu bima turi kumwe muri kubibona hano aho tugiye gusoma okay imana ishimwe cyane nabonye dusome nabonye bamwe bafite ukwizera gushikamye kandi batakabaniha binginga imana mu maso habo hasaga nahatenebutse kandi hagaragaza agahinda gakomeye katurukaga ku ntambara bari bafite mu mitima yabo mu maso habo harangwaga gushikama no kumaramaza kandi bitonyanga binini by'ibyuya byatembaga biva mu ruhanga rwabo noneho mu maso habo harabagiranaga ibimenyetso byerekana ko bemewe n'imana maze noneho yandoro irimo kumaramaza no gushikama ikongera kubagaragaraho abadayimoni barabazengurutse babagotesha umwijima kugira ngo bababuze kureba Yesu maze amaso bayahanga umwijima wari ubagose bityo bitume bareka kwiringira Imana kandi bayivovotere umutekano wabo nuko umutekano wabo rukumbi wari ushingiye ku gukomeza gutumbira mu ijuru abamarayika b'Imana bahawe inshingano zo kwita kuri ubwo bwoko bwayo kandi ubwo umwuka uhumanya uturutse ku badayimoni watumurirwaga kuri abo bari batumbiriye mu ijuru abamarayika b'Imana nabo bakomezaga kuzunguriza amababa yabo hejuru yabo bantu kugira ngo birukane wa mwijima w'icuraburindi ubu hari abantu birengagije ikintu cyitwa kubyuka no gusenga nimumbwire ibi bitabo biri kwandikwa Ted Wilson ari hehe abantu bageze aho arabo nabonye ngo bageze aho ngo umukwe ngo ntabwo akwiriye kwizonga ngo ahubwo ngo umugeni ntabwo akwiriye kwizonga ngo akwiriye kurya basigaye barya ikintu bageze ahantu bibiliya barayita baravuga ngo basigaye barya ikintu icyo ari cyo cyose ngo umugeni ngo akwiye gusangwa anezerewe yariye n'ubundi umugeni Yesu yamaze kutwemera ni bamwe bageze mu byago birindwi bakagenda bakaminuka bakagera kuri telefoni yabaye terafimu bagatwika amarangamuntu bagatwika ibyangombwa by'ubutaka bagatwika ibintu byose ngo bagatwika ubwato bageze ahantu noneho ngo temperance ngo ntabwo igikurikizwa ngo umugeni nakwiriye kwizonga n'ubundi Kristo yamaze kutwandika mu bitabo by'ubugingo ukumva ahantu bageze umwijima w'icuraburindi ntacyo bakoze ntabwo bashobora gusoma muri bibiliya ngo ahubwo ngo umuntu ubwe ngo ahinduke ibyanditswe uri kumva umwijima ugose isi ubwo babandi basengaga bakomezaga gutakamba babikuye ku mutima ndakwinginze uboneke muri abo bantu inshuro nyinshi imirasire y'umucyo uturuka kuri Yesu urabamurikiraga kugira ngo komeze imitima yabo kandi umurikire mu maso habo nabonye ko hari bamwe batigeze bagira uruhare muri uyu murimo wo kurira no gutakamba bari bigize ba n'ibindeba kandi ntacyo bitayeho ntibakumiraga umwijima wari ubagose maze noneho ubabudikira umeze nk'igicucu cya rukokoma nuko abamarayika b'Imana bavuye kuri abo nuko abamarayika b'Imana bavuye aho abo bari maze bajya gufasha abari bamaramaje basenga nabonye abamarayika b'Imana bihutira kujya gufasha abarwanishaga imbaraga zose bakirana n'abadayimoni kandi bagerageza kwirwanaho batabaza Imana bafite kwihangana ariko abamarayika b'Imana basize abataragize icyo bakora ngo na gito ngo birwaneho maze sinongera kubabona shungurarira banaze bantu b'Imana rero muri kuza mudusanga twebwe ntabwo turi muri babandi ngo batumvira leta ngo nta kintu na kimwe cya leta bakemera ngo nta kintu na kimwe cya leta bumvikanaho nayo ngo leta yabaye satani ngo leta yabaye babuloni ntabwo turi muri abo bantu igihe leta dutegeka ibitanyuze ubusanya n'umutima nama leta turayumvira niko byanditswe muri bibiliya ariko iyo habayeho ikintu cyitwa kumvira cyangwa kuramya iyo hajemo ikintu cyitwa ubugingo bw'iteka ryose leta nayo natwe turayikata
yizanye ibintu byo kuvuga yuko mu mahame yo kumvira no kutuzanira imiti tutemeranyaho nayo ibyo ngibyo tufata ijambo ry'Imana tukaribumbura tukavuga duti igikwiriye no kumvira Imana kuruta abantu ariko igihe leta iri kudutegeka ibitabusanya n'iby'Imana twebwe twumvira leta nabajije ubusobanuro bw'ishungura nari nabonye maze nerekwa ko ryatewe n'ubuhamya budakebakeba buturuka ku nama y'umuhamya nyakuri yahawe abanyarawodokiya ubu buhamya buzagira icyo buhindura ku mitima y'uzabwakira kandi buzam tera kwerereza ukuri no gushyira ku mugaragaro no kugushyira ku mugaragaro uri kumva ko kumenya ukuri ari kimwe no kugushyira ku mugaragaro ari ikindi ubu hari abantu bagiye kurimbuka bazize ko banze gushyira ukuri ku mugaragaro kandi babibona ko ari ikibazo bamwe nibazatanga ubu buhamya bwahuranyije bazahagurukira kuburwanya kandi iki nicyo kizatera ishungura mu bwoko bw'Imana nabonye ku buhamya bw'umuhamya nyakuri bwumviwe igice ubuhamya bukomeye cyane amaherezo y'itorero ashingiyeho bwahawe agaciro gake niba butarirengagijwe bwose uko bwakabaye ubu buhamya bugomba gutera kwihana kwimbitse abazabwakira bose bataryarya bazabwumvira kandi buzabatunganya haleluya umwijima ugize gute ni ukuvuga ngo nimba utari gusenga nubona muri covid ibihe wagiraga byo gusenga bitandukanye n'ibyo uri kugira none umenye ko imana abamarayika b'imana bashobora kukuvaho bakigira kwifashiriza abari gusenga bakoresha imbaraga zabo zose kugira ngo bakumire umwijima ugose amahanga ukabona umuntu afashe telefoni hari uwo twahuye watayirangamuntu muri tuwarete ariko bamwigishije duhura umuntu watwitse perime duhura n'umuntu warambwira ati nafashe telefoni ndayihonda barambwiye ngo telefoni ni ikigirwamana cya terafimu kunyumvira umwijima ugwa sisi iby'amatsinda se wagize ngo twabivuga tukazabivamo uzi ubuyobe buhari wakoreka ubu ngubu umujinya abantu bamfitiye bari bwumva aya magambo ndabaha nomero ufite ikibazo ambaze ufite ikibazo ushaka kohereza ibitutsi bajya banyohereza ibitutsi abyohereze ni ikinyereka yuko uyu muntu arakaye abayumvise sibyo ukuri ngomba kugushyira ku mugaragaro uko amaleta nkagushyira ku mugaragaro uko amadini nkagushyira ku mugaragaro uko amatsinda nkagushyira ku mugaragaro umuntu wumva ashaka kwihana akakira ubutumwa bw'inama y'umugabo wo guhamya umuti wo gusiga ku maso haleluya ibyaje igice cya gatatu umurongo wa 18 ungureho umuti wo gusiga ku maso kugira ngo ubashe kwitegereza ubashe kureba uwo muti wo gusiga ku maso uranditswe ngo ni ubuhanga bw'umwuka wera butuma ubonera uburyarya bwa satani bukiri kure warangiza ukabuhunga ni bangahe bavuga bati tugiye kwegera imana kugira ngo tuyisabe umuti wo gusiga ku maso aribwo buhanga bw'umwuka wera tugiye gukoresha imbaraga nyinshi mu masengesho kugira ngo dukumire umwijima ugose amahanga abavuga batyo network yanjye ivuyeho mwihangane gato nyisubizeho umwanya nyiri kuyisubizaho abavuga batyo bashyire ukuboko kuboroheye hejuru noneho natwe tumanuka gake gake dupfukama twiyambaza Imana kugira ngo idusukire ku mwuka wayo kugira ngo uyu mwijima uri kugota amahanga natwe utaza kutubudikiraho ndategereje ko network yanjye igaruka ubwo dupfukamye abavuga ngo tugiye gutabaza Imana kugira ngo natwe uyu mwijima wari ukokoma uri kugota amahanga utatubudikaho abavuga batyo dupfukame twiyambaze Imana abavuga batyo mwijima uduhisha inzira network yanjye ivuyeho ariko irimo iragaruka muzajya mwihanganira device yanjye mushigaje kwihangana iminsi ibiri mbese turacyari kumvikana ndabaza bari kuri platform mbese twaba okay mani byari byacitse navuze nti hari ubutumwa bwahawe abadivanisti w'umunsi wa karindwi Imana yatwoherereje mu byahishuye igice cya gatatu ubutumwa bw'umugabo wo guhamya haranditswe ngo ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda noneho ungureho n'imyenda yera imyenda yera ni urukundo noneho izahabu yatunganijwe mu ruganda akaba ariyo kira oh eka yego ndimo ndavuga ni mwumve icyo ndimo ndavuga ndimo ndasoza ni bangahe hari inama twoherejwe nk'abadivanisti kandi iyi nama ngo niyo iri gushungura iyo nama ivuga ngo uki ko turayigarukaho nimugoroba iravuga ngo ni ubutumwa bw'umugabo wo guhamya ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda kugira ngo witwe umutunzi noneho iya kabiri ikavuga ngo ungureho imyenda yera kugira ngo wambike isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara gatatu iravuga ngo ungureho umuti wo gusiga ku maso kugira ngo ubashe kureba no kwitegereza ibintu biri kubera mu isi ni bangahe bavuga bati iyi nama tugiye kuyishaka izahabu ni urukundo noneho
izaba yatunganijwe mu ruganda ni urukundo imyenda yera ni Yesu Kristo gukiranuka kwacu noneho umuti wo gusiga ku maso ni ubuhanga bw'umwuka wera utuma ubasha kubavigira n'ibihe turimo ukitegereza ugasoma ibihe ukamenya ibihuhagazemo noneho warangiza ukabona uburyarya bwa satani mubyihishemo warangiza ukabuhunga abavuga batyo nibamanuke amavi yabo bayashyire hasi dusaba imana iduhe umuti wo gusiga ku maso nibangahe dupfukamye dusenge uhoraho uwera mani ikomeye igihe turimo ntabwo gisanzwe marayika w'imbabazi arimo arazinga amababa ye nyamara nta cyizere dufite ko amazina yacu acyanditswe mu bitabo by'ubugingo kubera yuko ibihe twagiraga byo gusenga mbere bitandukanye n'ibihe byo gusenga dufite twacitse intege cyane twaguye umwuma kandi gucika intege bivuze yuko umwijima natwe ubushobora kutubudikira maze abamarayika bayo bakatuvaho nyabuneka mwami turinginze dutakambishije imbaraga zacu zose dukoresheje amarira yo kurira no gutakamba kugira ngo abamarayika bawe batugote bakumire umwijima uri kutugota kugira ngo natwe tutabimumye muri iki gihe giteye ubwoba wari warahaye abisirayeli urababwira ngo nibakurikiza amategeko yawe uzabasumbisha amahanga yose yo mu isi ariko urababwira ngo nibatayakurikiza bazahinduka impumyi bajye bagenda bakabakaba ari ku manywa nuko bazaba bazagenda bakabakaba ari ku manywa nuko ubateze ubuhumyi n'ubuhungete kandi ibyo nibyo bitubayeho kubera yuko twirengagije ibyanditswe turakwinginze mwami kugira ngo abamarayika bawe bongere batugarukire utwongere imbaraga tuguye umwuma utwongere umwuka wawe kugira ngo tubashe kwitegereza tubashe kongera kukwiyegurira kandi tubashe kugira ibyiringiro bishyitse yuko wemeye kukwiyegurira kwacu tubigusabye mu izina rya Yesu amen murakoze mwakoze kwihangana natinze nabanje gusoza icyigisho cya mbere kubera ko network yatugendeyeho ariko noneho ndashoje kandi noneho byose birangiye neza nubwo network zibanje kudutenguha dushojeje ariko Imana yahagaragaye Imana ihabwa icyubahiro ngaho rero kadusubize umwanya bari hariya mu nkambi kugira ngo bakomeze gahunda noneho bayidusoreze murakoze ubu nubwo umwami Yesu ubane namwe kandi ibintu nibingahe twese ibintu nibibi nibihe nukugwa ku rugamba cyangwa kurutsinda byombi ni ugutsinda bye bye.